Inshuti bavandimwe mukurikira ibiganiro byacu, twongeye kubasuhuza tubashimira umuhate n'inyota Yezu akomeje kubashyiramo kugira ngo mwige, kugira ngo mumwegere, kugira ngo mukomeze mubane nawe, kugira ngo mukomeze mwakirwe nawe. Kuva uyu mwaka watangira, ngira ngo mwarabyibonye, mwarabyumvishe. Icya mbere kirabibabwira impamvu y'ibyo ngiye kubabwira ni uko iminota y'ibiganiro byiyongeye. Hari abambwiye ko iminota yabaye myinshi, hari n'abandi bavuga yuko ibiganiro birangira bagishaka kumva. Ubwo tuzakomeza kugenda tuvanga ibiganiro bimara igihe kirekire n'ibiganiro bimara igihe gitoya, ariko ikigaragara cyo ni uko twinjiye mu biganiro byimbitse. Dukomeje kugenda twiga amagambo akoreshwa muri Bibiliya kugira ngo buri muntu ajye ayakoresha ku giti cye, ni nacyo kigambiriwe. Ariko nimureba neza, hari ibintu nirinze kuvugaho cyangwa natinze kuvugaho. Kubera iki? Kuko nagira ngo tubanze tumenyerane mu mikoranire, kandi tumenyerane no mu nkoranyamagambo y'ijuru, icyo bita dictionnaire y'ijuru. Uyu munsi rero ndagira ngo mbanze nongere mbibutse ko nigeze kubaha umukoro ku Butatu Butagatifu. Sinzi niba mwarawukoze cyangwa mutarawukoze, ariko uyu munsi nagira ngo nanone umuntu arebe indirimbo yumva, arebe amasengesho avuga, arebe ibyigisho ahabwa, ndetse arebe atihenze ikiri ku mutima we, cyangwa se ajye mu mutima we yibaze niba atemera ku rurimi Imana imwe, ariko mu byo atekereza, mu ndirimbo yumva, mu buryo asenga, akaba ari inyuma y'Imana eshatu. Nongere mbisubiremo, ntabwo ndabaho igisubizo kubera ko byarushaho kuvanga abantu benshi, cyangwa se nanjye ubwanjye nkivangavanga ngira ngo ndimo kubavangurira. Ariko igisubizo nta handi kizava, kuko nzi ko ibyo bintu mubifite, mwabihawe, mwabyakiriye. Igisigaye ni ukubishyira ku murongo, buri muntu atekereze neza niba azi neza ko Yezu Kirisitu ari we Mana, ari we nzira, ukuri n'ubugingo dukurikiye. Kugira ngo rero bibashe kuborohera, nari nababwiye ko umuntu ajya mu mutima we agatekereza, yasanga abyumva neza akarekeraho. Uzumva afite akantu ko kugingimiranya azabaze uwo baturanye cyangwa uwo babana hafi mbere yo kujya gushaka ababyize bakabiminuza, kuko nubagera imbere n'ubundi bazagucanga, bakakuvanga kurusha, bakagushyira kure y'aho wari uri. Ariko mwongere mwibuke, mwongere mubifate neza: kutamenya Imana usenga ni nko guhaguruka ugiye i Cyangugu, ufite gahunda yo kujya i Cyangugu, ugafata bisi igana i Kibungo. Kutamenya Imana usenga ni uko ijuru ryawe rifunze, ridashobora no gufunguka na gatoya. Niyo mpamvu nongeye kubigarukaho, uyu mukoro muwibandeho. Ubundi si ibi byose nirirwa mbabwira, ibi byose twirirwa tubasakuriza, tubatesha igihe, ngo ni ukugira ngo harya bigende bite? N'iryo juru, n'iryo juru tugamije, n'iryo juru mbahamagarira, ni naryo tugiye kuganiraho uyu munsi. Hari aho bo mperutse kubaza, kandi nanjye narabyibajije, kandi namwe ndabibabajije: ubundi uyu munsi ugeze mu ijuru cyangwa uri mu ijuru wakora iki? Abenshi muhita munsubiza, kubera ko ibyo byose mbyita igipindi, ngewe nakirwa ndamya Imana, nakirwa mfukama imbere y'Imana. Undi w'umugabo utabeshya azambwira yuko yaba agiye guhembuka, akicara akarya, agahabwa ibyo atigeze ahabwa. Undi kubera ibibazo binyuranye, kubera n'amashyari yacu ya buri munsi, akaba yumva ko azaba agiye kwihorera abamugiriye nabi, noneho akabahagarara hejuru, abamwimye nawe akaba yashobora kubima, cyangwa se akaba azabasha no kubacira urubanza no kubahagarara hejuru. Undi azakubwira yuko azaba agiye kuba igikomangoma cya Yezu Kirisitu, undi akakubwira ko azaba agiye kwicarana n'Aburahamu, undi, buri wese afite igitekerezo yiha cy'ijuru. Yewe, utekereje neza wasanga buri wese yashushanya ijuru ku giti cye. Nihuse rero, ntabwo nibyo ndaza kubabwiraho ku buryo burambuye. Ariko icya mbere nababwira ni uko ijuru turirimo. Ijuru ntabwo ari inzozi z'ejo cyangwa se imikino y'abana bakina iby'abantu bakuru. Mumenye neza ko ijuru nubaka cyangwa wubaka uyu munsi, ijuru wowe uturamo uyu munsi, ni naryo juru ryawe ejo. Ndabashishikariza rero kumva ko igihe cyose ubuze mu mwanya wawe imbere ya Yezu, aho Yezu agushyira, uba wigambanira wowe ku giti cyawe, uba uta bagenzi bawe mu nama, kandi uba ugambanira ingoma y'ijuru. Nibyo rero tugiye gukomeza kureba. Ijuru mu by'ukuri ni ukugira akamaro kuri wowe no kugira akamaro mu muryango ubarizwamo. Ahubwo se ko kutibeshye, urumva wakirirwa upfukama imbere ya Yezu kuva mu gitondo imyaka igashira? Urumva wabishobora? Niba utabishobora hano ku cyumva, uzabishobora ejo. Turekere aho kwibeshya, turekere aho kwishyeshyenga, turekere aho kwibeshya. Ijuru ntabwo ari ubuhungiro bw'imburamumaro, ntabwo ari ubuhungiro bw'imburamukoro. Ibyo ubamo hano nibyo ukomerezamo, nibyo uzakomerezamo. Ijuru ni ukumenya gutanga kugira ngo nawe uhabwe. Buri wese agatanga mu mpano ye, buri wese agatanga mu ngabire yahawe. Twahawe ku buntu, dutange ku buntu. Niba uyu munsi uri nyirakigunu, niba uyu munsi ayo uciriye ushaka nayo kuyahanagura kugira ngo wongere uyasubize mu nda yawe, umenye ko ijuru ryawe ari iryo ngiryo, ari nuko nguko uzaribamo. Ijuru ni ugukura mu bwenge bw'Imana no mu rukundo. Ese uyu munsi ufata umwanya ungana iki kugira ngo wumve icyo Yezu Kirisita akubwira, kugira ngo wumve ijambo ry'Imana? Kuko uko waguka mu byo Yezu akubwira, mu byo Yezu agukeneyeho, ni ko uba wagura ijuru ryawe n'irya bagenzi bawe. Ijuru si ahantu, nongere mbisubiremo, ijuru si ahantu, ahubwo ni imitekerereze n'imimerere. Ijuru ni imitekerereze n'imimerere, kandi umenye ko imitekerereze isigara ku isi, ariko imimerere yabyawe n'imitekerereze wari ufite yo iraguherekeza. Ibikorwa byawe, ibyo bikorwa bibyarwa n'uko watekereje cyangwa se wakiriye ukwemera, byo biraguherekeza. Iyo upfuye, ntabwo uba upfuye nk'uko tubitekereza, ahubwo uhinduye aderese, ugatakaza iki gishishwa cy'umubiri cyangwa se uyu mukungugu w'umubiri, ubundi ugakomeza ubuzima nk'uko wari uburimo. Gusa ikiyongera ni uko noneho ukomeza ufite imbaraga zirenze izo ufite uyu munsi, ufite ubushobozi burenze ubwo ufite uyu munsi, kuko uyu mubiri uraturemerera. Hari byinshi tutabasha kubona, tutabasha gukora kubera ko uturemereye. Reka rero tugaruke ku kwemera kwacu, aho kuba ukwemera nyakwemera kwe kuba ukwemera ko ku rurimi. Iyo dusomye mu Banyakorenti ba mbere, umutwe wa 12, umurongo wa 12 n'uwa 13, iki gice kirimo isomo ryiza, ariko ubwo aho nshaka gusoma haravuga ngo: "Mu by'ukuri umubiri ni umwe kandi ugizwe n'ingingo nyinshi, ariko izo ngingo zose nubwo ari nyinshi zigize umubiri umwe. Niko bimeze no muri Kristo." Uyu munsi nagira ngo buri wese ahari, niba yarabatijwe, ibyo yabatijwemo, yaba amazi make cyangwa se menshi, ibyo ntabwo ari cyo kibazo cyanjye, ariko niba yabatijwe, yumve ko uwo munsi yabaye urugingo rwa Kristo. None se utekereza ko uzaba urugingo wapfuye cyangwa uru rugingo uyu munsi? Bakomeza batubwira ngo: "Twaba Abayahudi cyangwa Abagereki, twaba abacakara cyangwa se abigenga, twese twuhiweho Roho umwe." Abacakara ni iki? Ni abantu babasha kumenya babwirijwe. Abigenga ni abantu babasha kumenya birwanyeho. Icyo waba uri cyo cyose muri ibyo ngibyo bimaze kuvuga, nushake ube warigishijwe cyangwa wigishwa, nushaka ube ubyigezwaho, icy'ingenzi ni uko umenya yuko mu mubiri wa Kristu ufitemo umwanya, kandi uwo mwanya uwufite nonaha, ntabwo uzawugira ejo. Ngiyi ingoma ya Yezu Kristu, ngiyi ingoma turimo kuva uyu munsi kugeza ubuziraherezo. Igihe cyose rero twakira urukundo n'ukuri, niko tuba twongera twagura isanzure cyangwa se twagura ingoma ya Yezu Kristo. Abenshi rero bari bumbwire, kandi nanjye ubwanjye nabisubije kenshi, nabivuze kenshi: Yezu asingizwe, Yezu akuzwe, kuko yabashije gutuma ntera imbere kuri icyo kintu. Ijuru twaryemezwa n'iki? Hari uwaba yaragezeyo akagaruka? Murekeraho igipindi. Ni uko nguko nari imeze, ni uko abenshi tumeze. Oya, ndavuga njye niko nari meze. Mwebwe ndabizi muri abana beza, ntabwo ibyo ngibyo byababaho, ntibikabeho. Reka dusome muri Luka 16, umurongo 27 kugera 31. Umukungu arongera ati: "Mubyeyi, ndagusabye ngo wohereze Lazaro kwa data, kuko mpafite abavandimwe batanu, agende ababurire, ejo nabo batazaza aha hantu h'ububabare." Aburahamu aramusubiza ati: "Bafite Musa n'abahanuzi, ntibabumve." Undi ati: "Oya, mubyeyi Aburahamu, ahubwo umwe mu bapfuye nabasanga bazisubiraho." Aburahamu arongera aramusubiza ati: "Niba batumva Musa n'abahanuzi, naho hagira uzuka mu bapfuye ntibabyemeza, ntibyabemeza." Hari ikindi se twongeraho? Mutegereje umuntu uzazuka kugira ngo mubashe kwemera ko ijuru rihari? Ariko noneho ngarutse kuri aya magambo arimo ibintu byinshi byinshi cyane, ntabwo ndi bubitindeho uyu munsi. Ndashaka kuvuga ku kintu kimwe: Musa n'abahanuzi. Ibindi byo tuzagira umwanya wabyo, kuko iyi ngingo ni ndende cyane. Iyo batubwiye Musa n'abahanuzi, abarebye ikiganiro cya 16, 16 am, nabigarutseho ku buryo buhagije. Ariko mumenye ko Musa n'abahanuzi, iyo bivuzwe muri Bibiliya, baba bavuze ijambo ry'Imana ryose. Ubwo mu yandi magambo, Yezu gusubiza kuri iriya cyangwa kuvuga kuri ashaka kutubwira iki? Nta handi wabona igisobanuro cy'ijuru uretse mu ijambo ry'Imana. Ntabwo ari umuzimu cyangwa se uzazuka uzaza kukubwira ijuru. Ijuru nta handi uzarisanga uretse mu ijambo ry'Imana. Ubwo muri mumubwire muti: "Turarisoma, ntabyo dukuramo." Reka tubirebe rero. Ikibazo cya mbere rero nshaka ko twisubiza: ijuru ese ni rimwe cyangwa ni menshi? Iki kibazo kugira ngo ugisubize, ndagira ngo mpite mbohereza muri Dawe uri mu ijuru. Abayivuga mu Gifaransa turavuga ngo "Notre Père qui es aux cieux". Ntabwo ari au ciel, ni aux cieux. Ni ukuvuga ko atari ijuru rimwe. Nituza gusoma muri Izayi 37:16, ubwo nanone muze gusoma muri yo y'Igifaransa, baravuga ngo: "Uhoraho Mugaba w'ingabo, Mana ya Isiraheli, wowe wicaye ku bakerubimu, ni wowe Mana wenyine y'abami bose bo ku isi, kuko ari wowe waremye ijuru n'isi." Ijuru hano bavuga, barivuga mu gihe iyo uvuze mu Gifaransa ni cieux et terre. Ayo magambo niyo muri Dawe uri mu ijuru. Aya magambo dusanga muri Izayi 37:16 tuyasanga n'ahandi hantu henshi. Narebye mbona ari ahantu muri 27 muri Bibiliya. Atwumvisha neza ko ijuru atari rimwe, cyangwa se ijuru rigizwe n'amajuru menshi. Njye nababwira ko ahubwo ijuru rigizwe n'amajuru menshi, ntabwo ijuru ari rimwe. Kubera ko ibyo mbabwira cyangwa nzambabwira buri gihe nzajya kubishaka muri Bibiliya, ntabwo byari binaniye ko nakoresha ibyo ku ruhande, ariko nzajya ngendera kuri Bibiliya, nubwo bigabanya uburebure cyangwa se uburemere bw'ibisobanuro natanga, kuko ngiye kubishaka ahandi byamfasha kurushaho. Ariko nzajya muri Bibiliya kugira ngo twumvikane neza ku bakurikira cyangwa kubemera Bibiliya. Amajuru ni abiri, hakabaho igice cya gatatu cy'umwuka. Iyo ni Bibiliya, Bibiliya, Bibiliya. Reka rero tubirebe. Ubwo turabireba gahoro gahoro kugira ngo tugende gahoro tubyumve. Ariko mumenye yuko ibi bice uko ari bitatu, igice cy'ijuru rya mbere, igice cy'ijuru rya kabiri n'igice cy'umwuka ari nacyo tubarurirwamo, bigiye byubatse bitewe n'uko abantu bameze. Niba ukunda inyama n'inzoga, ubu ni ukuvuga ko uri mu gice cy'umwuka cy'abakunda inyama n'inzoga. Niba ukunda kwigisha no guhugura abantu, ubwo uri mu gice cy'abantu bakunda kwigisha no guhugura hano ku isi. Ni ukuvuga ngo abari ku isi yose, ubwo muba mufite aho muhurira, kimwe n'abari mu isi y'umwuka nabo mufite icyo muhuriraho. Ariko reka nze ngende noneho mpere ku ijuru rya mbere. Ijuru rya mbere ni ijuru ribanza riri kure, riri kure. Ubwo kuba kure cyangwa se kuba kure ntabwo ari ukuvuga kure bya hano byo kuvuga ngo kure nk'uko mu Rwanda tuvuga ngo ni kure cyane. Oya, iyo tuvuze kure ni aho Imana iri. Aho rero iryo juru Imana irimo cyangwa se riri hafi y'aho Imana iri, ni ijuru rirangwa n'abantu baba mu rukundo mu byo batekereza cyangwa bakora byose. Ikiranga iryo juru, ubwo ndabaha amagambo bijyana cyangwa se n'ibindi bimenyetso byo muri bibiliya byerekana iryo juru cyangwa se biba bishaka kutubwira iryo juru, ni ubushyinguro cyangwa tabernacle. Iriya tabernacle cyangwa ubushyinguro, ubwo turi mu ijuru rya mbere. Aho uzabisoma ukabonamo buriya bushyinguro, ni ukuvuga ko bazaba baguciriye isiri, ko ni ukuvuga ijuru rya mbere. Amagambo yandi akoreshwa kuri iryo juru rya mbere ni ijambo inkoramutima. Iryo jambo inkoramutima, ubwo nirushyira mu Gifaransa ni fidèle. Amagambo nanone yandi ajyana n'iryo juru rya mbere, ni ukuvuga ngo uko uzajya uhura nayo muri Bibiliya, uhita umenya ko barimo gukora, barimo kukwicira ijisho ko ari ijuru rya mbere ririmo rivugwa. Naho uzasanga bavuga Yuda, bavuga Siyoni, aho uzasanga bavuga umusozi, aho uzasanga bavuga amaraso n'umubiri, ubwo ni ukuvuga amaraso n'umubiri bya Yezu cyangwa se amaraso n'umubiri, naho uzasanga bavuga zahabu. Reka dusome Matayo 25:23. Baragira bati: "Shebuja aramubwira ati: 'Nuko mugaragu mwiza kandi udahemuka, wabaye inyangamugayo mu bintu bike, nzagushinga ibisumbyeho, ngwino wishimane na shobuja.'" Aya magambo, kubera ko hari abatubwiye zahabu, wabaye indahemuka mu bikeya, ntabwo ari zahabu, ubwo wenda ndabivugaho, ibyo iri hejuru gatoya, ahubwo barimo kutubwira wabaye inyangamugayo, ari nabyo navugaga ari hejuru bivuga fidèle mu bintu bikeya. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu umeze gutya cyangwa se ijuru rivuga gutya riba rimubona mu ijuru rya mbere. Ubwo rero nk'uko nabibabwiye, ikintu cyo mu ijuru cyose cyangwa cyo muri Bibiliya kigira n'icyo bibangikanye. Aha rero bibangikanye n'iki? Bibangikanye n'ukuzimu kw'abadayimoni cyangwa se enfer démoniaque. Ijuru ry'Imana ryo hejuru ni niveau ya mbere cyangwa se igice cya mbere, ribangikanye na enfer démoniaque. Ni ukuvuga ngo iki gice cy'ikuzimu kw'abadayimoni giturwamo n'abantu barangwa n'ibikorwa bibi, kuko hejuru twabonye ko ari urukundo. Ubwo ni ukuvuga ngo abatari mu rukundo ni hariya babarizwa. Ijuru rya kabiri ryo rituwe n'abantu bari mu kuri, binjirira mu kuri kugira ngo bagire ibikorwa bakora, binjirira mu kuri. Abo ngabo Bibiliya batubwira ibita abatowe. Nibo batubwira muri Matayo 22:14, bavuga ngo: "Koko hahamagarwa benshi, hagatorwa bakeya." Ni ukuvuga ngo amagambo bijyana, nk'uko nabivugaga ari hejuru, hejuru navugaga yuko bavuga tabernacle cyangwa se ububiko bwera. Hano noneho ho haba hari ingoro. Ni ukuvuga ngo habanza ubwo buturo bwera buri imbere, tabernacle, inyuma hagakurikiraho ingoro. Iyo ngoro ari nayo ubwo ijuru rya kabiri. Ubwo andi magambo bijyana ubwo nayo ni Isiraheli, hejuru twari twabonye ko ari Yuda, ni Yeruzalemu, hejuru twari twabonye ko ari Siyoni, ni agasozi, hejuru twari twabonye ko ari umusozi, ni amazi, hejuru twari twabonye ko ari amaraso, ni umugati, hejuru twari twabonye ko ari iki? Ari umubiri, ni zahabu, hejuru twari twabonye nako ni umuringa, hejuru twari twabonye ko ari iki? Zahabu. Urumva ko n'ibintu biranga byamaze kumanukaho gatoya mu rwego rw'agaciro. Iryo juru rero ryo ribangikanye n'iki? Ribangikanywe na enfer satanique. Kubera iki? Kuko. Satani ijyana ku kinyoma. Twabonye ko abantu bari muri iri juru ari abantu binjirira ku kuri kugira ngo babashe gukora ibikorwa. Ubwo rero ikibabangamira cyangwa se icyo bahanganye nacyo ni Satani. Satani itandukanye ni dayimoni kuko bitari mu rwego rumwe. Satani ni akana ugereranyije na dayimoni. Ubwo rero isi ya gatatu, ari nayo itureba, ni isi y'imyuka. Hejuru tumaze kubona muri Matayo 22:14 bavuga ngo koko hahamagarwa benshi, hagatorwa bake. Ni ukuvuga ngo iyi si y'umwuka ni twebwe abahamagawe, ni twebwe abamaze kwakira ibimenyetso by'ijuru, twabatijwe cyangwa se twamaze kwakira ukuri, turi mu rugendo. Ubwo rero muri Bibiliya barangwa n'iki? Ni igikari cyangwa se parvis, ni igikari. Ubwo wenda basoma umuzarebe muri Zaburi ya 92 na ntibeshye 14, bavugamo kino gikari. Ariko iyo bavuze igikari, le parvis du temple, baba bavuga abo iyo kiliziya. No muri Apocalypse 12 cyangwa se 11, ubwo ntabwo mbifite, naho babigarukaho bavuga ngo urebe imbere muri temple, urebe hose, ariko we ku le parvis we kuyifata ibipimo. Kubera iki? Kuko le parvis icyo gihe yari ikuwemo. Ubwo rero icyo nababwira ni uko abahamagawe barimo ingeri zose. Izo ngeri zose ni ukuvuga ngo hari abahamagawe turi kumwe hano ku isi ariko bari mu ijuru rya mbere. Mbafitiye ishyari, ariko murumva ko ari ishyari ryiza nubwo iryo jambo ritabaho. Hari abahamagawe bari mu ijuru rya kabiri, abo ngabo nabo mbafitiye ishyari ariko ritari ryinshi nk'iry'aba mbere. Noneho nkababwira ko hari n'abahamagawe bari mu bishakisha cyangwa se bamaze kumanuka, bari kwa Shitani cyangwa se bari no mu madayimoni kandi turi kumwe hano. Ingaruka zabyo nibyo zo tugiye gukomeza kugenda tureba. Iyo dusomye mu Byahishuwe 22:8, 9, ubwo ndagira ngo mbumvishe yuko n'umuntu uri hano ku isi abarurwa mu rwego rw'abamarayika, abarurwa mu rwego rw'ijuru. Uwo muntu ari urugingo rw'ingoma ya Kristu, ari urugingo rw'umubiri wa Kristu. Napfukamye imbere y'umumarayika, ibyo ni Ibyahishuwe 22:8, napfukamye imbere y'umumarayika wabinyerekaga kugira ngo musenge, ariko arambwira ati: "Sigaho, ntubikore. Ndi umugaragu kimwe nawe, kimwe n'abavandimwe bawe b'abahanuzi n'abandi bose bakurikira amagambo ari muri iki gitabo. Imana niyo ugomba gupfukamira." Ntabwo ndatinda ku Mana ugomba gupfukamira, ntabwo ndi butinde ku bindi. Ahubwo ndashaka kubabwira yuko umumarayika icyo abwira Yohani, kuko Yohani yari umuntu uri mu mubiri nkatwe twese, aramubwira ngo: "Ndi umugaragu kimwe nawe, kimwe n'abavandimwe bawe b'abahanuzi n'abandi bose bakurikiza amagambo ari muri iki gitabo." Ntutekereze rero ko uzaba umumarayika ejo cyangwa uzaba shitani ejo, ntutekereze ko uzaba dayimoni ejo cyangwa se uzaba mu ijuru rya mbere ejo. Oya, ni uyu munsi, ntabwo ari ejo. Aya magambo azamo kabiri mu Byahishuwe, ariko ubwo ngubwo turakomeza tugenda tubireba. Murabona neza ko uyu munsi icyo uri cyo niryo juru ryawe, nubwo utari wabihishurirwa. Kubera iki? Kubera ko hari impamvu nyinshi nazo tuzagenda tubona gahoro gahoro. Ubwo rero aho babwiye ko hazaba imperuka ngo kugira ngo imibiri ive muri stock, nta kintu sinzi niba ibyo ndimo kubasomera, kuko ndimo gusoma Bibiliya, bari bubyumve cyangwa bari bubyemere. Ariko igihe kirageze ngo twongere dusome Bibiliya, tuyisome. Hari ibintu byinshi tugira ngo biravuguruzanya. Impamvu tugira ngo biravuguruzanya ni uko hari amagambo aba adakoresheje kimwe, bigatuma tutabyumva. Impamvu tugira ngo biravuguruzanya ni iki? Ni uko harimo n'iyo mvugo ya Bibiliya, imvugo shusho. Impamvu dutekereza ko bivuguruzanya ni iyihe? Ni uko rimwe na rimwe tubisoma kugira ngo byinjire muri doctrine iyi n'iyi iri prédéfinie. Niba hari doctrine dushaka kubyinjizamo, ubwo dukora uko dushoboye, niyo byaba bitubwiye igitandukanye n'icyanditse, tukabyinjizamo, ariko si uko bigenda. Reka rero dukomeze tureba muri Luka 20:37. Icyo gihe Yezu bari bamubajije ku kibazo cy'abazaba abazutse, arabasubiza ati: "Nayo iby'izuka ry'abapfuye, Musa nawe yabitwumvishije igihe yari yibereye imbere y'igihuru kigurumana, agira ati, akita Nyagasani ngo Imana ya Aburahamu." Imana ya Izaki n'Imana ya Yakobo. Ntabwo rero ari Imana y'abapfuye, ahubwo ni Imana y'abazima, kuko bose niyo babereyeho. Nongere ngasubiremo neza: Aburahamu yari yarapfuye, Izaki yari yarapfuye, Yakobo yari yarapfuye, ariko Imana ijya kwiyereka Aburahamu, cyangwa se n'Aburahamu nako Moyize, Musa, niyo nawe yavugaga, yatangira avuga ati: "Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo." Ni ukuvuga ngo ntabwo ari Imana y'abapfuye, ni Imana y'abazima. Muri Luka 9:32 nanone bongera Petero akagira: "Icyo gihe Petero na bagenzi be bari batwawe n'ibitotsi ngo bakanguke, babona ikuzo rya Yezu na ba bagabo babiri bari bari kumwe. Bagiye kugenda, Petero abwira Yezu ati: 'Mwigisha, kwibera hano ntako bisa. Reka tuhace ibiraro bitatu, kimwe cyawe, ikindi cya Musa n'ikindi cya Eliya.'" Aha nanone ntacyo babahishe, ntabwo abantu bapfa bahindura aderese. Uyu Musa tuzi ko yahambwe, nako yapfuye, Eliya tuzi ko yapfuye, ariko ibyo ngibyo nicyo bita gupfa mu mubiri. Mu rwego rw'umwuka ni abantu bakomeza ubuzima kandi bakabukomeza nk'ibiremwa biri mu ishusho y'Imana, mu yandi magambo nk'abamarayika. Iyo dusomye Samweli wa mbere 28, umurongo wa 14, 15, Sawuli aramubaza ati: "Urabona iyo Mana isa ite?" Umugore aramusubiza ati: "Ni umusaza uzamuka yifubitse igishura." Sawuli amenyeraho ko ari Samweli, aramwunamira, yubika uruhanga ku butaka. Nuko Samweli abaza Sawuli ati: "Ni iki cyaguteye kumbuza uburyo, ugatuma ngomba kuzamuka?" Aha nanone ndimo gushaka kubereka yuko abatekereza ko abantu bapfuye, entre guillemets mbivuge gutyo, bari muri stock, bari ahantu bategereje, ibyo ni ibyabo, ntabwo ari byo byanjye. Ubwo tuzongera tubigarukeho ku buryo burambuye, ku buryo muzagera mukabona neza ko uyu munsi tw'ino saha turimo tuvugana, uru rugingo rwa Kirisitu, uri umwana w'ingoma y'ijuru niba ari uko ubishaka, cyangwa se umwana w'ukuzimu niba ari uko nguko ubihitamo. Ariko ntutekereze yuko ari ejo, ni uyu munsi. Ngira ngo nabiberetse hariya Yohana ajya gupfukamira umumarayika, umumarayika ahita amubwira ati: "Turi kimwe." Ntabwo yabimubwiraga ko Yohana yari yarapfuye, Yohana yari mu buzima, yari muri iyi si icyo gihe. Nta kiba rero, nta kibi kijya mu ijuru, nta cyiza kiza ikuzimu, nta kinyoma kijya hejuru, nta kuri kujya ikuzimu. Aha rero igitumye ndimo kubabwira gutya, ubwo ndasasira n'ibyo nari maze kuvuga hejuru, ni uko muri iyi si y'umwuka, kuko ahangaha ndi ku isi y'umwuka gusa, isi y'umwuka ibamo twebwe abari hano, ndavuga abagikambitse hano ku isi y'ubutaka n'imibiri y'ubutaka, kuko iyo umubiri nawo ni igitaka, ifatanye n'isi y'abamaze kuva hano ariko batari bajya aho bagomba kujya. Ndabizi hari abahise basimbuka ku ntebe bicayeho cyangwa se aho bari, bavuga tubaje kwigisha purigatori cyangwa se ibindi bisa nayo. Mubyemere cyangwa ntubyemere, nta purigatori nje kubigisha, ariko mumenye yuko umuntu adashiguka hano uwo munsi ajya mu ijuru cyangwa ajya ikuzimu. Hari igihe cyo kumwitegereza, hari igihe cyo kumukamuramo ibyo afite cyangwa se cyo kumukuzamo ibyo afite. Ibyo rero nibyo tugiye kureba muri Matayo 22:11. Nuko umwami arinjira ngo arebe abari ku meza, maze ahabona umuntu utambaye iby'ubukwe. Aramubwira ati: "Mugenzi wanjye, waje ute hano udafite umwambaro w'abakwe?" Undi araceceka. Nuko umwami abwira abahereza ati: "Mumubohe amaguru n'amaboko, mumujugunye hanze mu mwijima, aho azaririra kandi agahekenya amenyo." Aha icyo nshaka kubabwira ni iki? Ni uko hari abantu bagenda bakaba bashobora kwihisha, cyangwa se uko wihisha hano niko ushobora no kwihisha hariya. Ibyo ubukozi bw'ibi bw'umuntu ntabwo bugira umupaka, nk'uko n'ibyiza by'umuntu bitagira umupaka. Aba rero nibo umwami cyangwa se abamarayika baza kureba bakavuga bati: "Wowe umwanya urimo si uwawe, igirayo." Ibyo ngibyo bikorwa umuntu yambutse. Ubwo mu yandi magambo, ntimutekereze ko umuntu ajya muri stock, oya, akazi karakorwa, akazi gakomeza gukorwa. Ntutekereze ko uzajya guhemukira abana b'Imana bakakureka. Ngo kubera yuko utegereje kuba muri stock ukazava buri munsi. Muri 25, Matayo 25, 28, 30, barongera kuvuga ngo: "Nimumwambure ya talenta maze muyihe ufite amatalenta 10, kuko utunze bazamuha agakungahara, naho udafite namba bazamwaka n'utwo yaganyiragaho. Naho uwo mugaragu w'imburamumaro nimumujugunye hanze, aho azaririra kandi agahekenya amenyo." Ibi ni iki rero? Ubwo tugiye kubibona turebye nanone muri mu Kamisiri cyangwa Kuva 3:21, bagira bati: "Nzatuma iyo mbaga ibona agahenge ku Banyamisiri, maze igihe muzahagurukira mwe kuzagenda amaramasa, ahubwo buri mugore azasange mugenzi we baturanye cyangwa umucumbikiye, amutire ibintu bya feza n'ibintu bya zahabu n'imyambaro, muzambika abahungu n'abakobwa banyu, bityo muzasahure Abanyamisiri." Ntabwo Imana ishobora kukwigisha ngo ntuzibe, ariko ngo nirangize ikubwire ngo sahura Abanyamisiri. Nta nubwo yanakubwira ngo uwo muntu umuhambire, mujugunye kubera yuko atabashije kunguka mu matarenta. Ahubwo ibi ngibi bishushanya iki? Mwibuke ko ruriya rugendo rw'imukamisiri ni igishushanyo cy'inzira abantu banyura mu gihe bari mu ijuru, kugira ngo babashe kubakamuramo, bamenye buri muntu aho ajya, icyo ari cyo cyahatse. Bitavuga ko baba batakizi, ariko baba bagira ngo umuntu ubwe abashe kubyibonera, kuko ijuru ryo rirakuzi, ariko wowe ufite uko wibona. Ubwo bwibone bwawe nibwo baba bagomba kugukuramo kugira ngo umenye icyo uri cyo, umenye aho ugiye n'impamvu uhagiye. Niba ujya ikuzimu, umenye impamvu ugiye ikuzimu. Niba ujya mu ijuru, umenye impamvu urigiyemo. Aha rero bisobanura iki? Kwa ko ari amatarenta, reka dufate abantu barimo gusangira ku isahane imwe, ibiryo ntibihinduke murimo kurya, ndavuga isahane ari imwe. Ni ngo niba hari umwe udahari, ibiryo biba byinshi. Kubera iki? Kuko urya ibiryo bya babiri uri umwe. N'aha rero, iyo Imana igukuye ku ruhande umuntu waguteshaga umutwe, umuntu wakononaga, uhita ubyibuha, uhita wiyongera. Nicyo birimo gusobanura. Uyu nguyu amatarenta bamwaka bakayahunda, ntabwo bazaka mugenzi wawe ibyo yari afite ngo babiguhe, ahubwo bazamugukura iruhande. Niba mugukura iruhande, icyezezi cye kigireyo, izuba yagucuraga cyangwa igicucucu cye kigireyo, ubukozi bw'iyo yagukoreraga bwigireyo, bityo ubashe gukura mu mwuka. Nicyo barimo kutubwira hano muri hariya mu Kamisiri 3:21. Nicyo bivuga. Ni ukuvuga ngo ibyo Abanyamisiri hariya ni abarimbukaga bari bafite, barabyatswe, cyangwa se aya masomo avuga kimwe, barabyatswe bihabwa abagomba gukira. Ni abahe? Ni Abayisiraheli. Cyangwa se Abayisiraheli bisobanura iki? Bisobanura abari mu kuri n'urukundo. Ubwo rero mujye mwumva neza ko ikibi ufite ntabwo uzakinjirana mu ijuru, ikinyoma ufite ntuzakinjirana mu ijuru, nk'uko icyiza ufite utazakinjirana ikuzimu, ukuri ufite ntuzakwinjirana ikuzimu. Hari igihe cyo ni nayo mpamvu hari n'abo batubwira ngo muzabanza munyure mu kayunguruzo nka zahabu. Ni ako kayunguruzo ugomba kunyuramo kugira ngo usigare uri uwo uriwe. Bitavuga ko Imana iba itabizi, ahubwo wigira ngo wowe ubwawe ukore urugendo muri wowe rwo kubyumva no kubyakira, kumva neza neza ikigutuye, kandi ukamenya n'uburyo ugikoresha, ukamenya n'amategeko y'ijuru. Kuko abenshi tuva hano, urebye uyu munsi nta n'ikintu twizi ukurikije uko dusigaye twiberaho. Muri Zakariya 8:23 turavuga ngo: "Avuze atya Uhoraho, Umugaba w'ingabo: Uwo munsi abanyamahanga 10 bavuga indimi zinyuranye bazafata igishura cy'umwambaro w'Umuyahudi, bazamwizirikiyeho bavuga bati: 'Turashaka kujyana nawe, kuko twumvise bavuga ngo Imana iri kumwe nawe.'" Iki gishura ni ikihe baba bagomba gutakaza bari 10, cyangwa se bagomba guha umwana w'ijuru, cyangwa se wa Isirayeli cyangwa wa Siyoni? N'iki bagomba kumuha? Ni uko kuri kwabo baba bafite badashobora kujyana ikuzimu, bazakwikuraho, bazakubakuraho bagende batyo, kuko ntabwo ikibi kijya ikuzimu, kijya mu ijuru, nk'uko icyiza kitajya ikuzimu. Ibyo ugomba kubitakaza, ukagenda buhirihiri, cyangwa se ukazamuka ubyibushye. Nicyo baba barimo kudushushanyiriza hano. Muri Daniyeli 8:24, 15 bagira bati: "Imbaraga ze zizaba zikomeye, ariko ntizizaba ari iz'ubwe. Aziyarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera." Azagira imigambi ituma abashishwa byose n'uburyarya, kandi azishyira hejuru mu mutima we, azarimbura benshi biraye, ndetse azahaguruka kurwanya Umwami w'abami, ariko azavunagurika ntawe umukozeho. Aha mubyumve ko bireba cyane cyane abantu bari muri kiriya gice cy'umwuka, bari ababa bari ku kayunguruzo. Kubera iki? Kubera ko nta burinzi buhagije baba bafite. Icyo gihe ubabeshya ashobora kubabeshya, ushobora kubahemukira ashobora kubahemukira. Icyo gihe rero niho Imana iba igomba kuba hafi, kugira ngo hatoya batamburwa ibyo bari bafite, kandi atari abana bo kurimbuka. Aho ngaha nicyo bino muri byo muri Daniyeli bishushanya. Ubwo njye sinjya nsoma Bibiliya nk'uko abenshi mubidusomera mukoresheje imisozi hano ku isi cyangwa ibirimo kubera hano ku isi. Oya, turi mu ijuru n'isi bifatanye. Ibibera mu ijuru bidufiteho ingaruka nk'uko ibibera hano ku isi bigira ingaruka mu ijuru. Twebwe rero tujye tumenya yuko ibyo dukora byose byonona cyangwa se bikuza ingoma ya Yezu. Ibyo rero nanone ni nabyo batubwira mu Byahishuwe 21:3-4, aho bagira bati: "Hanyuma numva ijwi riranguruye riturutse ku ntebe y'ubwami rivuga riti: 'Dore ingoro y'Imana mu bantu, izabana nabo, bazaba abantu bayo, Imana nayo ibane nabo. Izahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo, n'urupfu rwoye kuzongera kubaho ukundi, icyunamo, amaganya n'imibabaro nabyo ntibizongera kubaho ukundi, kuko ibya kera byose birangiye.'" Aha nanone niba bavuga ko abantu batazongera gupfa ukundi, ni ukuvuga ko ari abantu batakiri muri iyi si nibo barimo kubwirwa hano, kuko bavuga ngo ntimuzongera gupfa ukundi, barapfuye. Ndavuga guhindura aderese, ntabwo bazongera gupfa ukundi, ni ukuvuga ko Imana ibarokoye ibyo bigeragezo. Ni nayo mpamvu iyo usomye imbere aho bavuga ko ntawe uzongera gukuramo inda, ntawe uzongera kugira gute, ariko ibyo byose ni agahinda n'amarira baba barimo, kubera yuko mu isi y'umwuka ho abakora nabi baba bafite imbaraga zabo nk'uko n'abakora neza bafite imbaraga zabo. Nta kintu baba bahisha. Kubera iki? Kuko imbere n'inyuma biba bisa. Hano hari ibintu byinshi bitaba. Kubera iki? Kuko umuntu agerageza kukwitwaraho neza kandi wenda imbere akwanga, ariko mu isi y'umwuka ibyo ntabwo biba bikiriho. Abantu baba bakora bunyamaswa cyangwa se bakora nk'abamarayika. Ibyo rero nanone uko iyo ngoma ikora, iyo ngoma y'ijuru n'isi, turabisanga muri Zaburi 111: "Uhoraho yabwiye umutegetsi wanjye ati: 'Icara iburyo bwanjye kugeza igihe abanzi bawe mbagira umusego w'ibirenge byawe.'" Ahangaha ni ukukwereka yuko iyo ngoma ihaguruka mu ijuru ikagera hano ku isi, n'abanzi b'abana b'Imana cyangwa se abanzi bacu, Yezu arabatsinda akabigezayo, haba mu ijuru kuko abo banzi turabafite, haba na hano hasi. Kubera iki? Kuko mu isi y'umwuka igizwe n'ibinyamwuka, aribyo nababwiye, turi hagati y'ijuru n'ukuzimu. Ni ukuvuga ngo ijuru riradukeneye nk'uko n'ukuzimu kudukeneye. Ni twebwe rero tugomba gufata kugira ngo ukuzimu kutadutwara. Matayo 28:18, nanone ubwo ndongera mvuge uko iyo ngoma yubatse. Yezu arabegera ababwira ati: "Nahawe ububasha bwose mu ijuru no ku isi." Ni ukuvuga ngo biva hejuru biza hasi ku ino si dutuyemo. Ni ukuvuga ngo ntabwo uzayinjiramo ejo utayinjiyemo uyu munsi. Iyo ngoma uyinjiramo uyu munsi, ntabwo uzayinjiramo ejo. Tugarutse rero ku bimaze kuvugwa, nitureba ibivuga mu Byahishuwe 12, ntabwo uyu munsi nshobora kwigisha imirongo yabyo yose, ntibishoboka. Tuzumva neza ibigeragezo by'itorero mu isanzure. Tuzabyumva mu rwego rw'ijuru rya mbere, tubyumve mu ijuru rya kabiri, tubyumve n'ingaruka bigira ku bantu turi hano kuri iyi si cyangwa se mu isi y'umwuka. Yezu rero ashyira ibintu mu buryo. Igihe cyose ku isi y'umwuka hajemo ibyigomeke byinshi, kuko Imana itagiye cyangwa Yezu atagiye ashyiramo, atagiye agarura ibintu mu mwanya wabyo, ingoma yarindimuka. Icyo gihe rero tuzumva uburyo n'itumanaho hagati y'ijuru n'isi rikorwa, uko ibintu bimanuka hejuru bikagenda bigera kuri njyewe mu rwara rwanjye rw'ikirenge. Mu yandi magambo, byanyuze ku mutwe bikarinda bigera mu rwara rw'ikirenge. Ibyo tuzabigarukaho umunsi tuzareba Ibyahishuwe 12. Nongere mbabwire ko ari ibyahishuwe, ntabwo ari ibyadogeye, kuko abantu benshi iyo basoma ibyahishuwe ugira ngo barimo gusoma filime y'ubwicanyi iteye ubwoba. Ni ibyahishuwe, ntabwo ari ibyadogeye. Ubu rero mbaye ngize icyo mbivugaho, nababwira ko Ibyahishuwe 12 hari umurongo umwe umwe dusanga muri Izayi 24:4 ubishushanya neza, ubivuga ku buryo bw'incamake. Izayi 24:4 uragira: "Igihugu kiri mu cyunamo, kirononekara, isi yose iriho irakendera, ijuru naryo ryacitse intege kimwe n'isi." Niba mwumvishe neza, barimo kutubwira ko igihugu kiri mu cyunamo. Igihugu ni ukuvuga ngo ukwemera kuba kwashize, c'est le peuple, donc ukwemera kuba kwashize, kirononekara. Iyo uri mu cyunamo mu rwego rw'umwuka, ni ukuvuga ngo ukwemera kuragwa, kwamara kugwa ibikorwa by'urukundo bikononekara. Ubwo niyo mpamvu ari amagambo akurikiranye: ukwemera kwaguye, bikononekara, ibikorwa biva kuri uko kwemera, isi yose iriho irakendera. Ahangaha ni ukuvuga ngo iyo kiliziya yaguye, n'abatari muri kiliziya n'abadasenga nabo ubwabo baragwa. Niyo mpamvu barimo kukubwira ngo isi irakendera, ijuru naryo ryacitse intege kimwe n'isi. Ni ukuvuga ngo bigira n'ingaruka no ku ijuru ubwaryo. Niyo mpamvu rero burya iyo wicaye hasi ushyize amavi, utarya yarya, udasabeshya, urimo gusenga, burya uba urimo ukiza abo muri kumwe, ukiza isi, ariko n'ijuru ubwaryo riba rigukeneye. Kubera iki? Kubera ko twabibonye hejuru ko ibirenge by'Imana biri ku isi. Mu yandi magambo, ntabwo Imana ishobora kuba isi ritariho, kuko ariko yubatse ubwami bwayo. Nta n'ubwo ijuru rishobora kubaho isi itariho. Ibi bintu bigomba gukurikirana nk'uko uruhu rwawe iyo ruvuyeho bya none inyama z'imbere, bikazagutera na kanseri, bigatera n'iki. N'ubwami bw'ijuru ni uko bwubatse ku buryo niba wononekaye inyuma, byonone, ni ukuvuga hano ku isi twebwe twononekaye, byonona abarimo hagati, byonona abari hejuru. Mu yandi magambo, ijuru rifatanye n'isi, nta kantu na kamwe kaburamo. Ni ukuvuga ngo uhagaze uri mu mwanya wawe, iyo uhagazemo neza ubyibushya ijuru, iyo uhagazemo nabi wica ijuru, wonona ijuru. Uko twe rero tudohoka ku ijambo ry'Imana, ijambo rya Yezu Kirisitu, twica wa mubiri wa Kirisitu, kuko umurunga uhuza ijuru n'isi ugenda ucika intege. Mwibuke ko mu ijuru rya mbere nababwiye ko habaye inkoramutima, izo nkoramutima zigakurikirwa n'abatowe, abo batowe bagashyigikirwa natwe abahamagawe. Ni ukuvuga ngo abahamagawe, abatowe baduhagazeho nk'uko inkoramutima zihagaze ku batowe. Ngiyi ingoma y'Imana, iva hasi ijya hejuru, ikava hejuru iza hasi. Muzarebe urwego rwa Yakobo, nicyo burya rwadushushanyirizaga. Nitureba Izayi 66:1, Uhoraho avuze atya: "Ijuru ni intebe yanjye y'ubwami, isi ikaba akabaho nkandagizaho ibirenge byanjye." Ntacyo nongeraho, turabyumvikanaho. Ngibyo rero, ngayo nguko icyo bivuga kuba ingingo za Kirisitu. Kandi ndizera ko Kirisitu unkunda, udukunda, arakomeza kutubamo, akatubamo kugira ngo umwuka udusobanurira udusobanurire. Nzi ko ibyo maze kwigisha si ku bwanjye, kandi si no ku bwanjye muzabyumva, ahubwo ndakomeza ngira nti: "Yezu, wowe nzira n'ukuri, twiringiye impuhwe zawe, kandi twongerere umutima mu mutima inyota nyinshi yo kugushaka igihe n'imburagihe." Dusabirane rero, kandi Yezu Kirisitu, ineza yawe iduhoreho nk'uko amiringiro yacu ari muri wowe. Mugire ibihe byiza.